ikaze kuri uyu munsi wa none. Ni kuri channel yacu Ubwenge Tricks. Niba uri mushyashya hano, turagusaba kugira ngo ukore subscribe kugira ngo tujye tubagezaho video nyinshi zimeze gutya. Uyu munsi twabateguriye icyegeranyo ku nkomoko y'imbeba. Inkomoko y'imbeba. Birashoboka cyane ko zaturutse muri Aziya. Imbeba yijimye yageze i Burayi hagati yo mu mwaka w'1500 na Amerika ya ruguru ahagana mu mwaka w'1750. Imbeba yo mu nzu ishobora kuba yarakomotse mu Buhinde. Imbeba z'umukara nizo zikoresha ibiryo by'abantu, kurya no kwanduza ingano zabitswe no kwica inkweto z'abantu. Byoroshye kubona isoko z'ibiryo bizazana imbeba mu rugo rwawe. Imbeba ni indya byose, bivuze ko imbeba ishobora kurya hafi y'ibiribwa byose bishoboka kuba bibaho. Imbeba zishobora kubona ibiryo zibikuye ku byo kurya by'amatungo, yaba magufi ndetse n'amaremare. Iyo inyamaswa zimwe mu zo tworoye zisigaje ibiryo, imbeba zishobora kuza zikaba zabiryaho. Ndetse n'iyo habashije gusigara ibiryo abantu bari bari kurya, imbeba nazo zishobora kubibonaho ibyo kurya. Imbeba yatangiriye mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Aziya, iza kugaragara ikwirakwira mu majyaruguru y'Iburasirazuba bwa Aziya mu myaka 2200 ishize, iza gukomeza gukwirakwira mu Burasirazuba bwo hagati mu myaka 3600 ishize. Hanyuma imbeba yaje kugaragara ije muri Afrika mu myaka 2600 ishize. Imbeba niho muri Afrika niho hantu hanyuma imbeba zabashije kugera. Ibi bigaragaza ko inkomoko y'imbeba nta na hato ibashije kuba yaraturutse muri Afrika. Ikiganiro cy'uyu munsi naha tugisoreje. Mwakoze cyane. Niba uri mushyashya, kora subscribe.